hebe bana abagabo b'Imana man of God Judite ni umukozi w'Imana Judite ni umuhanuzi Brigitte ni umuhanuzi Brigitte arasizwe Brigitte yubahwe ntago Brigitte yajya gukwepa burya bashumba bagira akazi kenshi mujye mu byemera bashumba bagira akazi kenshi bashumba baravunika barababara kuyobora urugo rwawe ukayobora itorero ukayobora n'icyo hiro cyawe n'ubunyangamugayo baravunika cyane numva ngo twe tuyobora numva ngo turi ishusho nziza mu bantu numva ngo tuvunika kugira ngo twirinde ibyaha tukavunika kugira ngo tubone amafaranga atunga umuryango tukavunika atunga itorero ni ibintu byivune cyane rero ntabwo shibishiti yakwepye ntabwo mbyemeza yongwe ni ushinzwe kumenya bakwepye nicyo yarashinzwe mu burabukwe kumenya baje na bakwepye yongwe yageze ahantu abyashinzwe kumenya bakwepye kumenya baje mu bukwe imana imuha umugisha bukoze neza arabamenya icyo koderi yamushinze buri nengeze ngo yamushinze akazi k'amatiko urumva n'ubujajwa gusa baje mu bukwe naba batagiyo naba kompese yeyo ngo abumuvuga butumwa yabaye umunyamagambo ryari ngembuse yongwe mgacinjiro avuga ubutumwa musigaye mbona yarabaye umuntu ujya mu buntu bwose ni umusesenguzi ni umukomediye ni umurakare ni iki agafite televiziyo yego yonge tv abayikorera abayikorera se mbona nkaho ako ni na apotre niko bavuga ako se apotre avuga biriya yavuze ubwo ngubwo atari kuvuga kwa Brigitte kwiba kwa Corode kwiba kumugura kwa Corode kwiba ah no no gutanga ibitekerezo byose mu Nyarwanda muri rusange so kuvuga ibintu urakoze niyo ni pastor avuga ubutumwa nanjye ngavuga ubutumwa oya yaravuga byose no mu apostle ariko oya natanga ibitekerezo akavanga byose oya Simon mumugisha kugira kumeze atari ibitekerezo akomeze injire mu buzima bw'abantu azabona ibyo azavana abantu batera imyaka abantu banavuma abantu biravuga ngo mugende nk'abantu bagabura ibya Kristo mugende nk'abantu bahamagawe na Kristo binyanga mugayo mukore byose mutitangiye mwirinde batababona iki ikibi kubandi ndagira ikibi kubandi mwirinde nk'abagabura iki ijambo ry'Imana tuvuge ko njyewe ambwirije akomerekeje Brigitte agiye kuvuga hariya njye arambwira akomerekeje Saturday agiye byase ni impamvu kingungo ngo nibajya mu bukwe ngo baza bakunda ibiryo kurusha bara abagabo barariye Brigitte arariye uzinze Brigitte abamo uzi Brigitte imwe kagendamo Brigitte yarariye mubyeyi muri aho ndagusuje mubyeyi Brigitte Imana iguhe umugisha ni umubishope mwiza cyane ndamukunda ntiwajya ushonje ngo uri cyurya Imana imuhe umugisha ari mu bagore bafite agaciro mu gihe kandi n'umugore ntazi ibijya amanyanga ngiye ntabyo muziho Imana imuhe umugisha ya rero Saturday nawe yihangane mugenzi we yamwambaye ya mugenzi we yamwambaye nyine akunda ibiryo niko yongwe yavuze akunda ibiryo Saturday mihaye nagenera yongwe nasubire kumuhamagara nasubire muri ADPR abashumba ba ADPR ngongere nasubire muri ADPR bongere bamusengere wangu ADPR ati yongwe ati agahinda nubwo uri kw'Imana yongwe ati agahinda ngiye mpagaze ku maguru abiri digira imini digira ati agahinda njye mufite imbabazi ADPR rero umuntu wapfuriye muri ADPR nani yazukira akiri muri ADPR muzima abashumba ba ADPR mwakwegereye yongwe mukujya mukamusuza ku gicaniro njye nifuje yo gusura muri ADPR ku isoko akongera agahabwa umugisha ya niyo message muhaye mufite bose akabaye kose yongora aho ngaho akabaye kose yongora aho bibiliya nta kubumburwa n'umwanaliste yongwa senge abantu bagahaguruka yongwa senge yongwe muzi mugacinjira akomeye none yongwe ndi kubona sinzi nimba ari yongwe no kumusabira
nuko umusabira cyane akongera kabayongwe bo muri za 2018 gutyo 2023 2000 gutyo hafanga yongwe ari yongwe uhagarara kicigine ariko usinyugwanye n'urwanje byari byegeranye imbaraga z'Imana Sowari yakoreraga kwa Gisimba nyinkura hafi isoko kwa kwegeranye ku isoko neza harya ku isoko umukwa duturanye ari fresh n'usigaye numva kakose kabaye ni yongwe bahama bakavuga afite televiziyo rakomeye afite amahera afise na potre akwinama namugira nimba nisubire muri ADPR nyakubaho Isaie ni Isaie harya ni mwakire yongwe mufashe mushireho ibiganza yongere avana amavuta tena muri ADPR tena kubabyeyi mwakire mpamvu ntari kujya mu bwe bwa Claude ntago Claude yagize antumiro kandi mpamvu yindi ntari kumutwe ati tweze tujyana ibibazo anjyana kuri bari ariko mbere yo kujya kuri namuhaye amafaranga menshi ntari nari kongeraho yinwe mutumira umuntu w'icyubahiro ngo yaramusuzuguye kongera musuzuguye mu tamutumiye ngiye kode yarantumiye ngaye mutumiye kuri WhatsApp kandi ngo yonge ni umusaza ntago bamutumira kuri WhatsApp numu umusaza mukabya mu batiku y'abantu byabereye mu bukwe akaza kubitangaza aho niwe uwo niwe umusaza nabihanuye hano yongwana niwe nabivuze kwa ari kuyo kuri kunoza kwa ari kwikiranuka yongwana niwe bamufashe yongwana niwe gutese ahana niwe ashaje bivuga gutwo yarangiye ageza ahantu yo gusesengura iby'abandi Claude amumereye nabi ageze kuri ba burujite ageze kuri ba Saturday ejo bundi yarandiho mvuze ko ndi umukiranutsi yanyiriweho abasaza uvuga ngo icyo umuntu yivugiye ni cyangwa nta kivuga ibyo ashaka ibyo abantu bavuze muri kuba mutumye mose ayidigiri midi ni ugushaka ibyo abantu bavuze ukaza kubivugaho pasiteri aracyaha akanahana nimba waravuze ibitari byose yari kubura kuguhana cyangwa gucyaha ndamuhanye ndamucyashye urakoze ncyashye yongwe ndamuhanye narekeraho ngaho twarambe amagambo nabwirize urakoze umupasi aracyaha aranahana nanjye mpanye yongwe ndamucyashye narekeraho ngaho kwinjirira ba burujite bafite imyumvire yabo nta mpamvu kuri ngo bagiyeyo ngo ntibajya mu byicaro ngo yahise azinga imodokari ngo ahita agenda Saturday kamera ngo undi mwanya nawo ngo bagiye ngo ni n'umusesenguzi ariko mana sha batabajuwa tu porepore batabajuwa tu porepore ndi hano ndashikamye ndi gusenga ufite yanjye umbona ku macaranga mu kwezi ujye umbona hose nyine mba ndi kwisengera n'ingingo Imana nsengera itorero ryanjye imbaga z'Imana Sowari rizamura Imana iri abatera ku nkunga iri saputinge rigira imbaraga mu gihugu tubone dufite ikibanza tucyubake abantu babohoke abantu bakizwe nakwirwa njya kureba abagiye mu bukwe niba kandi bagireyo ngo abandi nabo ibyo bajya gushaka ibiryo cyane nasaba imbabazi ba burujite ngiye wabimbwiye ko nkunda ibiryo oya ntabwo njya muri libu wapi ndamurira ku Mana namakumirira ku Mana nkerekana ubwambure bwa yongwe bwose umuha azamvugaho muzabibona uzerekana ubwambure bwe bwose ya urabufite se byihorera namvugaho muzumva sinavuga ku bantu nuwo navuzeho nuko ajyanye ibibazo hanze umva ari kuvugaho yewe navuzeho ni yari inshuti yanjye ni mwinshuti yanjye kwajyanye iki turabyikemura nkakoze ibiki b'Imana uzamvugaho tubitse amapake yabo turayabitse ariko uyu mugabo shira ku mwanya z'ubivuge neza shira ku mwanya neza byumva
kumva nyine nafite igikomere ngo kugira ngo yunge na Claude burya mujyana muri imunga mu amvirope y'amafaranga. Nge nagiye kwa Claude. Kimara kumva ya magambo. Hamagara Claude, Claude wowe. Nukuri kwima Claude yaransembye. Hamagara passe bari kumwe wundi. Uri kumva? Urabinyamirambo ntuza nani wa Bethlehem simushize mu hano. Ntacyo duhaye. Wabyumvishije? Mu byukuri mujye mu baba innocent. Ura Bethlehem simushize matiku hano umukozi basimuvuze. Angwa nta kintu yaduhaye. Ni modoka bagiyemo ni yange. Ariko mana yange ibi bintu. Tekajagari mu murimo. Tavuze kubita utababarira yewe mana winurwa ni nkundura kubita utababarira inyatsi na sakarande mana kubita ejo bundi ngabantu bangize kubita utababarira urumva ntabwo Claude yigeze ahabwa isendi mujye mushyirukura nge mvuze n'umuntu babari ku bibazo byabo ari kubahuza. So rero iki kintu rengo yamuha amafaranga abo kodi nasigana nihangana nuko nyina maze kuvura ibikomere by'urugo yaba ari nka mbere agifite ya gikomere cyo cyakera aba yamuhanze hari gufatana ho buswe yafatana nabantu yafatanye na Beri yagifite ibikomere by'ukubaho kubaho wenyine nta mugore ariko kubavuta imfite umugore wanje imbwa zimoke nyuma gipanye gusinzira niko yivugiye rero andashaka ababwiye ngwe sinti dukizwe kubahane dukundane tushakireho hiti ta hiti kugira ngo bakuvuge abantu hiti hiti yambe no kubaha imana ugaca bugufi urumva akuri by'imana ishaka akiranuka kavuga ubutumwa uko buri mu mutima wawe inda bamugiriye nareka barabagore nareka barababyeyi kwanza namuta bwo burujitewe na namwubaye cyane ndiyo ngiye kumuvuga imbere uko umukwe ashora kumva umukwe wiwe avuze ngo akunda ibiryo yashingiye rigume ko ntahuriye na yungu buhita arashingiye iminsi twakira n'umwuzukuru urumva umuntu ugiye kwakira n'umwuzukuru nta kiri mu rwego rw'abantu bo hasi hano kuri wavuga ngo bufite ngo ngo akunda ibyo kurusha ubukwe no no nta bishop uvugwa hari amagambo no bishop yari kwande nani apote bishop apote nani inde fatu satate ranu musaza numukongwe abana bashize muri Isiraheli kundi igihugu gisengere si wavuga kundi igihugu gisengere sati ndagushuhuje ntiyongere kuva kuba ari abantu atitero atitera ibibazo bakamuvuma bakavuma inkweto ye bakavuma ishati ye bakavuma televiziyo ye bakavuma nini tikisera cyifite afite ivatiri nkingi yanjye nta kigendamo urumva bakavuma ivatiri nkingi yanjye ngendamo urukumva bakamuvuma yahaje agira mu ifatira inkingi yanjye urumva texere ntayo urumva bakavumira afatira gendamo bakavuma hahira bakavuma agateza ubwega n'abakristo biwe yajya bahagarara imbere akanuka ubukene ntiyongere ariko yabwiye ingingo nyinshi zimurengera abanje no kumubeshya ngo yashatse kwica ubuke ngavuga ngo Claude ngagiye ngo kugerana mu gituza cya nyina yabari mu nzu yose baramukuye nama ifuzi inama mbagiri nareke abashumba Saturday ihangane ntuje muri libo mbabarira ntukunda ibyo urihahira ufite umugore n'abana umugabo ni pasteri Imana imuheze umugisha nawe uri pasteri wabyumvishije uyu ni umuryango udakorwaho bakoze ibintu birini hano mu bantu babura ibiryo ufite ntarimo mu bantu babura ibiryo sade ntarimo wakunda ibiryo ntiyongere bari mu mirimo yabo amasaha bafata kwanza nose ko ubukwe bwanabaye detare babanje kuba bajya gutembera urumva ubukwe bwabaye nimugoroba wabyumvisha ababizi mu by'ukuri ndukwesha umwuka w'imana kandi kode yaguhamo uhaye kode amafaranga ngo ibiki byose reka kode kumukumu reka yigire muri buki aryoherwe n'umugore we baryoherwe bonjoyinge bagira ubuzima bwiza so rero najya mabwire ngo ntabwo nyinifuza kuko mukomeza kuzana ibibazo by'iki kabakozi b'Imana aya matiku bahasu ntayigira aya matiku itwoza ntayagira aya matiku ntagayagira ibi ni ibiki ndabahanye drefitimvi
ni munyubahe ndu mukwangwe ndu musaza umuhanuzi umuko ukuze futi bihamya bituma nago cyaha wowe kumham kamba suhuze kandi mifurize shani hirwe we udukurikiye ufite imimo urimo nyagasani ariguberemo umugisha tungu tunganirwe ariko nanone ujye wibuka ko ibyo wagira byose ugomba kubaha Imana ukanayubahisha muri byose ukora nibyo urimo mu buzima bwa buri munsi pasteur nawe nkuko abigenza nawe mujye mubigenza mutyo pasteur wabwira abantu ko bagufatira ikitegererezo wakitangira ubuhamya ko umuntu ugufatiye ikitegererezo nta kibazo yagira icya mbere nabona afite ndaka 40 ikaba ka 40 ntabwo nzinzu yimbohe cyo ni icya mbere ubwo naririnze bo kuko abasore nkaba abenshi harabuze imyaka bari mu muzimbohe ibyo bya bwenge byitwarire imyifatire mibi ikintu cyo yavuga ati mana umfashe ndu mwana muto yahasi yiwe umpe kugira ikitegererezo kuri Pastor Joel ikindi ifite umudamu n'abana bane umva abana bane bafite imyaka 10 hafi n'irindwi kabaka ba 18 aba 15 ugurumva kugira ngo basunike nabyo ni nacyo ni ikitegererezo na mu tekinike ukuntu umugore mu bana imyaka 10 hafi ni ingahe nta muntu urwanda nundi umva deje ubwo aho ngaho ni nababira ruru modo wabyumvisha ibyo nabo deje nayo barakaraye kobera so ikindi ku buryo ubukene buzuka burwanya kwabubayemo kaburongoreramo umugwe katiba kwesheye niyo umugwe ntagende harimo kukumwubaha n'uca bugufi ikindi kandi ndumushumba ndumuvuga butumwa bwiza namugira inama kugira ngo yegere Imana ibimufashemo so rero byose nange sinje bishobojwe nari mfite umuyobozi mukuru umpite tekinike ariyo mana kandi kini nkabyigiye no kuba kunange bambanjirije cyane cyane buriya mfite bashumba nigiraho mu buzima busanzwe kugira ngo mbashe ku muntu nangiraho ngera rero kunyigiraho byamufasha tekinike ni iyihe kugira ngo ubi na ufite umugore n'abana kambyite no kuba ufite ubuzima ubuzima tuvuze no kuba ufite ubuzima muri Kristo no kuba mbana abantu bose amahoro kugira ngo utere imbere umwana yigira ishuri umugore arye ubashe kubona utagenda n'amaguru byose urumva ni ibintu birebire nawe baraka nawe ubona nyine Joel wamwigiraho nk'umuntu umusuri hasi rero ikintu cya mbere kici ibi bintu cyane ni ibiyobyabwenge iyo umaze kujya mu nzoga ukajya mu ndaya ukajya muri kokayini mu rumogi amahirwe yawe nayita zero kugira ngo ugere ku rwego Joel agezeho byose ntabwo ngize mbijyamo siniyandaritse sinijanditse sinakoze ibibi nabaye hafi y'Imana igihumbi mbonye nkakita igihumbi miliyoni hahita miliyoni nkayibyaza umusaruro niyo mpamvu ndi umushumba w'itorero imbaraga z'Imana Sowari bavandimwe rero ndabifuriza kuko namwe mwatwigiraho tukabafasha ya ndagusobanurira rero aho ngaho murumva hari ikindi susha kumbaza abanyigiraho nyine nawe ubwawe uva ngo ndemeye none akoze rero none kugira sinateruye nakoze mariage ndumva mariage inkwano tukandika yagiye muri Prado zari zigezweho muri za 2000 harumva sare kumugeni kwambika ya gato abanyambarira ma vest vuga ngo uyu mugabo ni intware none uva rero petit frère uva uri magendo ubirwana nabyo wowe uruva we hari umugabo ufite yanje nambwe ati ndakurenze nkoze ubukwe yari umusore ndakurenze nkoze ubukwe ngo ubukwe se ni igiki uje gushyingirwa hariya none naye mubwiye mfite tumaze nk'imyaka nk'itanu mbana na sheri none sheri wanje nambwe ati petit ndakurenze ngo ngiye undenga ngiye mpembwa amafaranga hejuru ya miliyoni ubukwe nabukora umunsi umwe jamara agenda yabinyireka kwakoze n'ubutu bwanje cyamba kodesha amamodoka byose ko tekinike yo kubaka nayo yarafite nayo babayikeneye nayo jamara shingirwa yakuye amafaranga menshi cyane jamara ageze mu rugo jamara ni inshuti jamara igiswahili jamara jamara afite jamara nk'umuryango jamara no ageze mu rugo la imyaka ibiri divorce inzu baragabura imodoka baragabura byose biragabura akazi bamaze kumukuraho kwitwara nabo umugore akajya kumurega buri munsi amaraporo
arazimu bari Uganda rimwe nambwa ati tekenike kire nkurushaga tekenike ukuntu ntwara mu mabitangaza kugira ngo atazamura umugara kampindura zero ngo tekenike za imbrani zirahari ukeneye kuziga nyuma ubujye kubaka gunyuzi iyi nimba kugira ngo nyine urugo ko urugo harimo jombano tekenike bwa kodi nazimwigishe zose Claude naramwigishije technique zo kuba ku rugo nazimwigishije kwagiye kuri mu hazi amaze nk'umwaka amaze imyaka ingahe nk'itanu tuzenye na ko pastor Claude uhaye tuganira ibintu binini kamubaza idonido akambaza nanye kamusubiza ibintu nk'ibyo urumva ko yakintu yankuyeho nyine ya nagiye mu bukwe bwese nagenda yoba nagenda yoba aho yavuze so na siho nagese narayobye ngiye mbako nta ni modoka natwaye nsanga amafantana yabo n'amatiki urumva motivana hano kuzangeza iriya ndahagera nsanga ntago bahari moto yanagiye kugira ngo nongere usinyingise kwitega hari byari bigoranye basi nawe ishinyi modoka nyi ntago nari nayijyanye ifite akabazo k'intu za kinani kipine waragira ryo bitamyanye biragenda kuba ku bindi bitanu urumva ni ibihumbi 10 barambya ngo kugeza na none gutaha nijoro numva makuru barambiye ngo ntibiraba biba saa 10 ndavuga ati sinabishobora nigira mu rugo ya dokwaho ya invitation ahantu biri siho byakorewe urumva ko biri mu yatwinyoba ariko imana ihabwe icyubahiro ko bwabaye kandi imana ishinzwe kubyabaye byiza kamanye senge imana mana acu mana ifite imana ikiranukaho umugisha abana bawe ucinzira kuri baraka buri muntu wese uzayireba aza yumva nyine ko abarikiwe mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo Baba wenye ustenda mama kubwa, ubariki kila mtu yote aliyofuata hii chat TV, abarikiwe kwa jina la Yesu. Musabye umugisha, ahabwe umugisha, abari bahabwe umugisha, abarwayi bakire, abari mu byaha babohoke, njambaje mu izina rya Yesu. Amen. Urumva rero niyo mpamvu rero byagenze gutyo. Niyo mpamvu nayise mbona ko buhari ikimana ashaka kuntajyayo. Sinzi kubahinduye ubukwe ntabyo yambwiye nifite invitation numva ngo ni nani ngizwe bizabera Nyamata njyayo kuri church yatubwiye ndayibaririza ndayimenya usanga ntabahari ko bahinduye nani location mba motari yagiye kuva nani hano za rugende ni bihumbi hafi bitanu nabwo bamba bariye ibindi bingara bitanu kuzajya muri resi busine gusubira mu byukuri oya gusubira Nyamata tena byabeye kicukiro ngasubira hehe Nyamata muri resi busiyo noneho bikaba ari nijoro moto sine kubona ikindi kinzana so mbitafata umwanzuro rero nshya ibindi bitari bicumi ndigarukira ya warakwepye nk'aba bandi yongo yavugaga ngo bagezeyo bakajya kwinywera icyayi abo bakwepye bafite ibibazo nawe ntabwo nabyemeza kali sinjira muza bw'abantu imana izamba bari kuri muza bw'abantu ngiye mpesha abantu mu gisima cy'amatiku yabo abo bakwepye bafite ko bakwepye sinari impari bakwepa hari impamvu yo kubivugaho ibyo inavuze ibyanjye bindebe abakwepye baziranye na yongwe ngo bakwepye hamwe bafite ibyo bakwepaga kuko nabo ubwabo nabo bafite ibibazo ariko ntabwo nzinzi ko hari abakwepye imana ishimwe cyane ntago bakwepa kuko ntago kuko ari umwica si ikihebe bana abagabo b'Imana man of God Judite ni umukozi w'Imana Judite ni umuhanuzi Brigitte ni umuhanuzi Brigitte arasizwe Brigitte yubahwe ntago Brigitte yajya gukwepa burya bashumba bagira akazi kenshi mujye mu byemera bashumba bagira akazi kenshi bashumba baravunika barababara kuyobora urugo rwawe ukayobora itorero ukayobora n'icyohero cyawe nubunyangamugayo baravunika cyane numva ngo twe tuyobora numva ngo turi ishusho nziza mu bantu numva ngo tuvunika kugira ngo twirinde ibyaha tukavunika kugira ngo tubone amafaranga atunga umuryango tukavunika atunga itorero ni ibintu byivune cyane rero ntabwo shiri bishiti yakwepye
ntago mbyemeza yongwe ni ushinzwe kumenya bakwepye nicyo yarashinzwe mu burabukwe eh kumenya baje na bakwepye yongwe yageze ahantu abyashinzwe kumenya bakwepye kumenya baje mu bukwe imana imuha umugisha bukoze neza arabamenye icyo kodere yamushinze buri nengeze ngo yamushinze kwamushinze akazi kamatiko urumva n'ubujajwa usabaje mu bukwe naba batagiyo naba kompese yeyo ngo abumuvuga butumwa yabaye umunyamagambo ryari ngimbuse yongwe mgacinjiro avuga ubutumwa musigaye mbona yarabaye umuntu ujya mu buntu bwose n'umusesenguzi n'umukomedie n'umurakare niki agafite televiziyo yego yonge TV ayikorera kayikorera se mbona nkaho ako ni na apotre niko bavuga yego ako se apotre avuga biriya ibihe yavuze ubwo ngubwo atari kuvuga kwa Brigitte kwiwa kwa Corode kwiwa kumugura Corode kwiwa ah no no urakoze n'iyo ni pastor avuga ubutumwa nanjye agavuga ubutumwa oya ngira bavuga byose no mu aposto ariko yanatanga ibitekerezo akavanga byose oya Simon mumugisha kujya kumeze atari ibitekerezo akomeze injire mu buzira bw'abantu azabona ibyo azavana abantu batera imyaka abantu banavuma eh abantu biravuga ngo mugende nk'abantu bagabura ibya Kristo mugende nk'abantu bahamagawe na Kristo binyanga mugayo mukore byose mutitangiye mwirinde batababona iki ikibi kubandi ndagira ikibi kubandi mwirinde nk'abagabura iki ijambo ry'Imana tuvuge ko ngewe ambwirije akomerekeje Brigitte agiye kuvuga hariya njye arambwi akomerekeje Saturday agiye byase n'impamvu kingungo ngo nibajya mu bukwe ngo bazaba kunda ibiryo kurusha bara bagabo barariye Brigitte arariye usinzwe Brigitte abamo uzi Brigitte imwe kagendamo Brigitte yarariye mubyeyi muraho ndagusuje mubyeyi Brigitte Imana iguhe umugisha n'umbishope mwiza cyane ndamukunda ntiwajya ushonje ngo uri cyurya Imana imuhe umugisha ari mu bagore bafite agaciro mu gihe kandi n'umugore ntazi ibijya amanyanga ngiye ntabyo muziho Imana imuhe umugisha ya yero sasa de nawe yihangane mugenzi we yamwambaye ya mugenzi we yamwambaye nyine akunda ibiryo eh niko yongo yavuze akunda ibiryo Saturday yona mise na general yongo nafe nasubire kumuhamagara nasubire mu ADP abashuba ba ADP ngongere busubire yasubire mu ADP bongere bamusengere wangu ADP ati yongo ati gahinda nugo uri kwimana yongo ati gahinda ngiye mpagaze ku magura abiri digira imini digira ati gahinda nge mufite imbabazi ADP irarera umuntu wapfuriye muri ADP nani yazukira akiri muri ADP ari muzima abashuba ba ADP mwakwegereye yongwe mukujya mukamusuza ku mugicaniro nge nifuje yo gushaka muri ADP ku isoko akongera gahabwa umugisha ya niyo message muhaye mufite bose akabaye kose yongwa raho ngaho akabaye kose yongwa raho bibiliya nta kubumburwa n'umwanaliste yongwa senge abantu bagahaguruka yongwa senge yongwe muzimu gacinjiro akomeye none yongwe ndi kubona sinzi nimba ari yongwe nuko musabira cyane akongera kabayongwe bo muri za 2018 gutyo 2023 2000 gutyo hafa nga yongwe ari yongwe uhagara kicigine ariko usinyirwa n'urwanje byari byegeranye imbaraga z'Imana Sowari yakoreraga kwa Gisimba nyinkura hafi isoko uko kwegeranye ku isoko neza harya ku isoko umuntu kwari uturanye ari fresh nusigaye numva ko rwose kabaye niyongwe bahamaye ukavuga afite televiziyo rakomeye afite amahera afise n'apotre akwinama namugira nimba
niswire muri ADPR nyakubaho Isaie ni Isaie harya ni mwakire yonge mufashe mushireho ibiganza yongere avana amavuta atera muri ADPR tena kubabyeyi mwakire ntari kujya mu bwe bwa bwa Claude ntago Claude yagize antumira kandi bwavuga indi ntari kumutwera ati tweze tujyana ibibazo anjyana kuri bati ariko mbere yo kujya kuri buna muha amafaranga menshi ntari nari kongera aho yinwe bwo tumira umuntu w'icyubahiro ngo yaramusuzuguye kongera amusuzuguye umutamutumiye ngiye kode nge kode ngera ntumiye ngaye mutumiye kuri WhatsApp kandi ngo yonge no musaza ntago bamutumira kuri WhatsApp numu Muka byo mbatiku y'abantu byabereye mu bukwe akaza kubitangaza aho niwe uwo niwe musaza nabihanuye hano yongwana niwe nabivuze kwa ari kuyoba kunoza kwa ari kwikiranuka yongwana niwe bamufashe yongwana niwe gutese ahana niwe ashaje bivuga gutwo yarangiye ageza ahantu yo gusesengura iby'abandi Claude amumereye nabi ageze kuri baburujite ageze kuri ba Saturday ejo bundi yarandiho mvuze ko ndumukiranutse yanyiriweho abasose ivuga ngo icyo umuntu yivugiye nicyo ntakivuga ibyo ashaka ibyo abantu bavuze nakivugiye imana muri kuba mutumye mose ayidigire digire midi no gushaka ibyo abantu bavuze ukaza kubivugaho pasteli aracyaha akanahana Nimba aravuze ibitari byose yari kubura kuguhana cyangwa gucyanya ndamuhanye ndamucyashye urakoze ncyashye yungwe ndamuhanye narekiraho ngaho twarambye amagambo eh nabwirize eh akoze umpasa aracyaha ranahana nanjye impanye yungwe ndamucyashye narekiraho ngaho kwinjira ababurujite bafite imyumvire yabo nta mpamvu ngo bagiyeyo ngo ntibajya mu byicaro ngo yese azinga imodoka ngo ahita agenda Saturday kamera ngo ndi mwanya nawo ngo bagiye ngo ni n'umusesenguzi ariko mbana sa batabajuwa tu pore pore batabajuwa tu pore pore ndi hano ndashikamye ndi gusenga ufite yanjye umbona kumacara ngaya mu kwezi ujye mbonaho se nyine mba ndi kwisengera n'ingingi imana nsengera itoro ryanjye imbaga z'imana sowari rizamura imana iri abatera ku nkunga iri saputinge rigira imbaraga mu gihugu tubone dufite ikibanza cy'icyubake abantu babohoke abantu bakizwe nakwirwa njya kureba abagiye mu bukwe niba kandi bagireyo ngabani nabo ibyo bajya gushaka ibiryo cyane nasaba imbabazi ba Brigitte njye wabimbwiye ko nkunda ibiryo oya ntabwo njya muri libu wapi ndamurira ku mana na makumirira ku mana nkerekana ubwambure bwayongwe bwose umuha zamvugaho muzabibona uzerekana ubwambure bwe bwose ya urabufite se byihorera namvugaho muzumva sinavuga ku bantu nubu navuzeho ni uko ajyanye ibibazo hanze umva ari kuvugaho yewe navuzeho yari inshuti yanjye ni inshuti yanjye twagiranye iki turabyikemura nkakoze ibiki b'imana uzamvugaho tubitse amapake yabo turayabitse ariko uyu mugabo shya ku mwanezi bivuge cyane bivuge neza shya ku mwanezi byumva uko banyene nafite igikomere ngo kugira ngo yunge na Claude burya amujyana muri imunga mu amvirope y'amafaranga nge nagiye kwa Claude kimara kumva amagambo mpamagara Claude wowe ni ukuri kwima Claude yaransembeye mpamagara mu passe bari kumwe wundi uri kumva urabinyamirambo ntuza nani wa Bethlehem simushizemo hano ntacyo yaduhaye wabyumvishije mu byukuri mujye muba mu innocent ura Bethlehem simukize amatiku hera umukozi basimuvuze angwa ati nta kintu yaduhaye ni modoka bagiye mu ni yanjye ariko mana yanjye ibi bintu byakajagari mu murimo
tavuze kubita utababarira yewe mana winurwani nkundura kubita utababarira inyatsi na sakarande mana kubita ejo bundi ngabantu bangize kubita utababarira urumva ntabwo kurodegeza habwe isendi mujye mushyirukura nge mvuze n'umuntu baba ari kumwe ibibazo byabo ari kubahuza so rero iki kintu rero ngwamo amafaranga abo kodi nasigara nihangana nuko nyina amaze kuvura ibikomere by'urugo yaba ari nka mbere agifite igikomere cyo cyakera aba yamuhanze hari bakajya gufatana aho buswe yafatana n'abantu yafatanye na Beri yagifite ibikomere byo kubaho wenyine nta mugore ariko ubwo afata imfite umugore wanje imbwa zimokenye nyuma gipanye gusinzira niko yivugiye rero andashaka ababwiye sinti dukizwe kubahane dukundane tushakireho hiti nta hiti kugira ngo bakuvuge abantu hiti hiti yambe no kubaha Imana ugaca bugufi urumva akore by'Imana ishaka wakiranuka kavuga ubutumwa uko buri mu mutima wawe inama mugiriye nareke barabagore nareke barababyeyi kwanza naramuta bwo bujitewe namubaye cyane ndiyo ngiye kumuvugaho imbere uko umukwe ashobora kumva umukwe wiwe avuze ngo akunda ibiryo yashingiye rigume ariko ntahuriye na yungu bujite arashingiye iminsi twakira n'umwuzukuru urumva umuntu ugiye kwakira n'umwuzukuru nta kiri mu rwego rw'abantu bo hasi hano kuburyo wavuga ngo bujite ngo akunda ibiryo kurusha ubukwe no no nta bishop uvugwa hari amagambo no bishop yari kwande nani apote bishop apote nani inde fatu satat ranu musaza numukongwe abana bashize muri Israheli kundi igihugu gisengere siwe vuga kundi igihugu gisengere sati ndagushuhuje ntiyongere kuva kuba ari abantu atitero atitera ibibazo bakamuvuma bakavuma inkweto ye bakavuma ishati ye bakavuma televiziyo ye bakavuma nini tikisera cyifite afite ivatiri nkingi yanjye eh nta kigendamo urumva bakavuma ivatiri nkingi yanjye ngendamo urukumva bakamuvuma yahaje agira mu ivatiri nkingi yanjye urumva tikisera ntayo urumva bakavuma ira ivatiri agendamo bakavuma hahira bakavuma agateza ubwega n'abakristo biwe yajya bahagarara imbere akanuka ubukene ntiyongere abanje no kumbeshya ngo yashatse kwica ubuke ngavuga ngo Claude ngagiye ngo kugerana mu gituza cya nyina ibintu n'imvu yose baramukuye nama ifuzi ifuzi inama mbagiri nareke abashumba Saturday ihangane ntuje muri libo mbabarira ntukunda ibyo uri ihahira ufite umugore n'abana umugabo ni pasteri Imana imuhereze umugisha nawe uri pasteri wabyumvishije uyu ni umuryango udakorwaho bakoze ibintu birini hano mu bantu baburi ibiryo bujuti ntarimo mu bantu baburi ibiryo sade ntarimo bakunda ibiryo ntiyongere bari mu mirimo yabo amasaha bafata kwanza nose ko ubukwe bwanabaye gitare babanje ko bajye gutembera urumva ubukwe bwabaye nimugoroba wabyumvisha ababizi mu byukuri ndukwesha umwuka w'Imana kandi kunyabikode guhamo uhaye kode amafaranga hanga ibiki byose reha kode kumukumu reka yigire muri buki aryoherwe n'umugore we baryoherwe bonjoyinge bagira ubuzima bwiza so rero najya mabwire ngo ntabwo nyinifuza kuko mukomeza kuzana ibibazo by'iki kabakoze ibimana aya matiku arasu ntayigira aya matiku itwaza ntayagira aya matiku ntagayagira ibi ni ibiki ndabahanye drefite imvi ni munyubahe ndu mukwangwe ndu musaza umuhanuzi umuko ukuze futi bihamya bituma nago cyahawe kumuhamwe nuko kiboko kiboko mbuye muzi antebe zinga mukuze kiboko bati ni uhamagaye kuvuga ubugambo toko butumwa sha toko butumwa ndako ubugambo bwireza abantu butumwa bwiza muzia muhaza ki akagamagamo naze kuza gutuma bamuri imboga mu menyo kuko nimba yaraciwe amafaranga urazamuka rero uko inkende zamuka yekara ubwambure bwayo
amaze kuzamuka cyase gatukara bishop aho ni hageze uu yongwe we niki wikanze naho ugeze muze kinira hasi ejo naho imana ko mbona wuriye wose waharangije ahari uzongera kurira nahagana waruriye wose warahamaze kinira hejo hasi ejo naho imana kandi yongwe yaruriye giti yakirangije ko cyo cyari kura kuri yongwe yamaze kurira mwabonye ni muze tukabantu kubagiye kuvumba ibiryo bishop Brigitte ushingiye uzi kuyobora abana ukavuga ngo wakunda ibyo kurusha ubuko Buji mubabare nawe siwe reka tumubone mubabare naje humujyana reka umujyane muri libo mwihorera mubabarire yongwe we yongwe mu gacinjiro we turakwifuza ndamucyashye mu izina rya Yesu Kristo mubasha mpabwa n'Imana nabi muku umukozi w'Imana ndagucyashye mu izina rya Yesu amagambo meza nk'akayongwe amagambo y'urusi imitima amagambo yubaka amagambo atavogera abakozi b'Imana amagambo hagaciro bagenzi be naki hagaciro nyamwatiho yongwe mu izina rya Yesu Kristo amen fire nakinyire hasi hejuru naho iki naho Imana asha gukinyira hejuru kandi yamaze kuri yagezeyo igiti yakirangije eh sawa rero igisigaye ujya kura ajya hehe igisigaye ni iki igisigaye ni iki igisigaye ni iki afite kabati nka kakanye ntayo ntayo tegese ako ubwo wese akwaje ashaka ahindura ibyi ni guwiwe akimana imbaye nakunda kabura ya n'usi umva ntiya vugiye bumvisho yego ariko mura we ubose umunya umubwe gutinyuka bishop ubose uri ndi tuvuga isho kuri ufiti yanjye ngo so ubushinzi ngo bavumbi ngo bajye ngo bakunda ibyo kurusha abantu yakoze wakimukoresha ikiganiro eh ngiye gusa ngende ushaka gusa umuntu na ukoma utendere mbabwire eh mbabwire ukoma utendere ikuki manuke manuke eh ukoma utendere ikubyawe se cyangwa ku njya pastor mfite ku list nabuze ukuntu mbabwira igihugu mbabwire n'isi mfite ku list baba ngabyaha mu bandi bafite kuri list wabuze uko babwira igihugu uko barutendera ni bushite nyine bavuze njye gusa mashungiye imbyirwa y'abanyamakuru gisimbikunda nagiye kwisengera muzi ko nigeze gucika intege abapasiteri bibwa banywe inzoga barangusha urumva ndihana urukumva nawe iriguzi inkwara zigize mu rugo oya ndihana uburendi gucungira hafi mbababwire bose barambaza ngo ni bande nzababwira abari bo abo mwamuna wanga inzoga eh nawe yongwe uzabatubwira se yongwe simvuze yongwe eh mfitemo zavuga bange tuku murungu nabo barahari ya Hayo barakwusira barakana babaraka nta muntu uvugira abakozi b'Imana n'ugutesha gacira amavuta y'abakozi b'iki b'Imana ibi ni ibiki nicyo ashinzwe n'imbaraje kutisha gacira nabi declare ubushize ni ngiyatase nta byuzi sinzi ubu mwibuka wowe yavuze ngo uri umukiranutsi iki ndamwihorera nabatuye umusaza bakafite ikibazo hashize imyaka hafi nk'itatu amaze kunyototera namwe ati muze uzabwa no kubande none dore ngibi avuye kuri pasteli ngo ni mukiranutsi iki ngo yigize iki ngo mwene bariya ngo basibavuga cyane ngo bakarangira uwo ari njyewe ngo araje arangire Joweli ngo biriya yavuze ngo mu minsi mike urabona yarangiye ngo yavuze kuri ba rugagi ngo araje arangire usoke ndakureka nabwo ati we muze hari amavuta mira yandi
hari amavuta mira yandi nise biterwa n'iki kuba mutakivuga ubutumwa bana mugane mukavuga ku bana singivuga abantu nge mbere yo biterwaga n'iki niyo ngori wamvuze niwe navuzeho yungu eh namuvuze ako sinongiye tena shwi asanze yari nge soye eh asanze ari nge soye nari nzi ko ibyo bimuhukiye birarangira yafitira hitiyo gihe kwa gapizo maxi ku rugendo ari abavuye kunkuma kumvugaho bate si uyu mugabo aranzi dupfu mugore dupfiki nivugiye iby'Imana yanjye ntumye aje kunshwanya gusa ako nda bati nkaba nkaba yakitswe kamubabarire ako nyuma yaho ngiye kubona mbura tena yo tutira abantu ndi bati ni impano ni Imana yamuvanye yamukuye muri ADPR iramugabira ya ni yavanye muri ADPR yo mpano cyangwa yibonye nyuma ako ADPR yafite gusengera abantu iyi ngiyi nyuma mbona niyo kuvuga abantu bageze kuri baburujite ba bishop mani mubabarire imubabarire ako nyine niko bigenda yaramvuze arantaranga ntabwo cyakiza kanye ibyo ni ibikindi kuvuga umwana nkuri uyu mwana ngibutse nababyibukira umwana nkuri umwana wowe ndi umwana wowe umwana sundushiki inzu nziza imodoka gakiza cyangwa umushahidi igira imini digi gutura ni nuna umwana Joel ndi umwana yabivuze maje ku binyamakuru hose ngo ndi umwana nkuriya agomba kuba agiye kuzima mu minsi mike arazima ntazima mose yaranshanye ubwo niko yabibonaga nyine mu ndoro rw'amazi jumwe yakari umuhanuzi ko zazima Pastor hanyuma se wenda tunaganire mu buzima busanzwe bwa buri munsi n'ubundi abantu bonaga bazabura kugirana ibibazo uko byagenda kose ahubwo ikibabaje nuko biza muri gospel umuntu wese kera hashize ntago yabitekerezagamo ariko ubu ngubu byabaye nk'ibisanzwe dusigaye tubifata nk'ibisanzwe ahubwo iyo bidahari twibaza icyabaye kikatuyobera bizarangira ubona bizarangira gute wowe ni ugukizwa tukava mu magambo tukava mu bintu bidafitiye abanyarwanda akamaro n'igihugu akamaro njye rero umwanzuro nafata nabwira umuvandimwe w'umushumba ni ukugenda agasaba imbabazi uri kumva Brigitte imbabazi agasaba Bishop Saturday imbabazi agasaba na Kurodiki imbabazi yavuze ngo wajya mubyuma guri iki y'umushecuru nuvanga n'abasaba imbabazi aho ngaho Imana iramugaruka kandi iramugira icyizere atari ibyo ntagashinze kujya wirwa ajura abantu ajura ntagari ushinze kujya nekaba aneka abantu ibyo bakoze bibi n'ibyiza murakoze icyo ramwifuriza asaba imbabazi avuge ngo Imana imbabarire ako ndabizi gusaba imbabazi ko biragoye ntajya asaba imbabazi ayidigira imini idigira gukira nona no kubona utaga ituro no gushima ntabwo ibyo byahabye yakora atinya ariko nta kibazo ari muri buke atanga icura ubukwe yabiretse buriya Imana imuha umugisha nta kibazo yamwihorere nta kibazo nzaba kumvusha mu kanya ariko ubaye nk'usobanurira gato ikibi cy'icyaha kuko ushobora kuba uregeze ugicamo sobanurira ikibi cy'icyaha abantu badukurikiye inzoga irahombya abanywa inzoga twese kuvuga ngo ni icyaha amafaranga urayarya uranywa shamuya niyo mpamvu na leta yica uzareba iyo ufashe umuntu anywa inzoga ihita imuhagarika mu mirimo yanywa inzoga sine inzoga itwara amafaranga inzoga ituma ntabwo ubaha umuryango inzoga ntiwubaha ubuyobozi inzoga ntabwo nawe ubwawe yubaha gutesha agaciro niyo mpamvu inzoga uzinywa ni bibi cyo ni icya mbere ikindi gushambana harimo ingaruka nyinshi kubyara abana utemera ibyaha bituma ni kuvaho ibyaha bituma ubaho nabi ibyaha ni bibi ikindi byaha rero ni ikindi cyacyo guharasingana Imana irinde abapasiteri guharasingana
nabyo ni ibyaha bikomeye cyane imana yaka umuntu ashobora gututeza undi ni icyaha gikomeye eri ibyaha ni bibi cyane usambana kwibamo ku byose ibintu byose abakora ibyo ntabwo imana ibyishimira murakoze bakora ibyo ntabwo imana ibyishimira oya ufite imana umuntu wihana agaca bugufi akezwa agatunganywa imana ishimwe cyane w'imana ramukunda kandi mufite umugambi mwiza izana mugira neza niki ubona abantu batagitinya bageze nk'igisanzwe kuryo kirebo kavuga kuti mana ubwoko bwawe koko buri mu biki cyacyo kubeshya kubeshya n'ubwibone kandi biriye imaba ngo wicira bishuza mucisha bugufi uwicisha ufi mushire hejuru ubwibone bwo umuntu akumva ko nimba afite miliyoni 5 kuri konte uri mugenda rakamba 2 ntacyo uvuze ubwibone bwe n'umuntu wambaye bodabodora bugira yumva ari umuntu uri hejuru high class rero ubwibone bwo koko cyane buri imiswi hano mu gihugu cyacu Rwanda kumva ko utabandi ninge mfite ibi ndakomeye nageza aha kandi aho ngaho ugeze nzi ko hari abandi bari bahari bo banahavuye banaharetse rero kwishyira hejuru cyane rero mvugo z'abantu benshi baraka biarenze imana ifite umujinya kwirengeza kubona umuntu akwita tuza ninjye kwigira umuntu watare imana ibabarira abantu ibyo ikindi cyacu ubusambanyi kibonono cyonono iki igihugu cyacu cy'ubusambanyi bakimana kitubabarire bace bugufi kuri ibyo ni icyaha cy'ukundi bw'isi cyane kurusha gukunda abantu ibyo bimaze kwimikwa abantu bagiye kundana reka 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 umuntu arakunda amafaranga kurusha gukunda mwene wabo usanga nta mwanya ahaye nyina kandi naramubyaye akawuhereza ngo ari kubaka inyubako mu Bugesera ari kubaka inyubako Nyamata umwanya kuvuga ati nduheza mu magafu k'umuceri nta bagifite ahubwo nshaka kunyura bakiye ubwami bwanjye urabwubaka se wa ruta Salomo uraba se wa Tarubangura ruta ba makuza urabwubaka wa ruta Salomo rufite amazahabu n'amazahabu ubaka ubagakiza bakunde n'Imana bakunde n'agakiza Dawidi yashatse ko yakubaka inzu y'Imana n'abandi bamwatereka da ntago byavamo ari gutanga ruswa ibyo wavunikiye bitiri mu nzira nziza Imana ikabyanga yifuzaga ruswa ku Mana ikarubakira Imana inzu ahari Imana izamba ikigongwe wanyumva neza arangije akibikora irambwira ngo hoya wamenye amaraso kumena amaraso ni ikintu kibi kibi atari urubanza kibi urubanza ushobora kuba nari amaraso ari urubanza nibyo atari urubanza ni ikintu kibi uryame usinzire urye neza umwe ariko iramubwira ngo ntabwo nshaka uzanyubakira inzu Salomo umuhungu wawe nubwo yasambanye ariko ntiyamenye iki amaraso rero najya mbwira umuntu wese uri aha yirinde ikintu gituma awuteza akaga mu byaha byarimo agenda yivutamo hano nimara kuba benshi Imana iragira umujinya twihane turengere abana dusize inyuma turengere imiryango yacu turengere abazadukomokaho harabone kumwe se ntabureka nabo babarira na warabura tukene kimana bango haraboneka batatu tingaba mwami tubabarira ngo dushaka mu Rwanda rwacu n'abanyarwanda ngasiga prince ahantu heza ngasiga amaso kubasa ahantu heza nkaba nzi ko nsize abantu inyuma batazagira imivumo yanjye batazagira imivumo y'abandi mu izina rya Yesu Kristo amen nicyo mbifuje bigabanuke bikurweho dukundane rero ntikwishyire hejuru ya ibyo byaganje aho ntitugenda nini iyi nda nini nayo mwakamanya ku mutsima nta muntu ujyuhaga nta muntu ushimishwa n'atuye hari umuntu wambwiye kugira ngo ande satani arambye ngo rimwe dukugenda muyo kubwa kwa kiasinze sinza bamiyavuze nka
yambwate ko nyigendamo atuko twigendamo ntago yimbonye mose nyindi yakiriye ndanyuzwe mu mutima wanje kuko mfite indirimbi bihumbi nuko bayirimba rya sinzi ndugura kunyishira bumva nyine sinzi ndabwo sindumuramye ndumushumba ngaho ngaira ariko yumvise kuntu bayirimbye menya yagira ikibazo yajya muri ri babonye akazi yajya muri ribo ribo nayo ya ribo na kunyishira anaririmbe na ibu nayo yagorwa ribu ribu mujye mwihangana basi muyoboye nyina abantu bose bafite imikoto ribu irakora yinumva guhamagara munari mu yari murangirwa murangira murangira siye bamuhamagara buri kanya ahantu hose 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 kabati umugabo uraryama ryari kwe basi naye yihangana nyine nakazi nyine kukwitangira abantu bose nukugize gutya ibyara byabunzi ibyari bijye muryango ibyari bya mudugudu abantu bose bibakuyeho ni kuyiribu ariko ntabwo yanjye gahunga yarakijijwe ntabwo yanjyana nayo ko nayiririmbye nayo utanze ariko yambwiye ati ngwino unyigishe aho nta kibazo wowe najya muntu akayinyigisha ko sinigeze nyigana nawe urumva ntacyo yantwara sinayiganye nawe ntikwarepetanye urabonye nyishe yampaga ati ngwino nkwigishe ubwo nkayiririmba neza ubutaha ariko sisanzwe uririmba n'undi ko bita ntacyo byatanga ari ryo birya twe mu mutima wanjye ndirimbi bihumbi narabimo nabizi ntangiye kubimenya buru buhuru saba imana imumwisha gahunga yireka imugire neza rero tunyurwe n'uko imana tugize umuntu azarambwa ati durimo kufite ni yake kwati yakera dufite n'izindi zirenze zakera iyo musu ujya hariwe muri banki ukerekana icyangwa cy'inzu yawe baguha imodoka ikagenda akora ntabyo abantu bazi rava nziza cumi na zingahe banki ikayiguha ukerekana akagikora kwinjiriza wishyura ya banki wamara kuyirangiza utanga icya kabiri mbabwire imodoka ntizibuze niba ufite ushaka miliyoni cumi n'eshanu utanga zirindwi undi munani ukajya ukora yishyurwa ya modoka misi bicyo yishyuye rero nta mpamvu kuba umuntu yabura imodoka ahubwo ni ukunyuzwe n'uko imana ikugize iyakire madamu iyakire mubyeyi yakire kuri imana ibishimi izakuzamura nitera kuzamura uzapfa ujye imbere y'imana kuruhuka kubera imana mu kwino mwuka rero murakoze pasite du shoreje hari ikibazo nta kibazo gihari ahubwo nta muntu nikomye nta n'ushaka kwikoma ahubwo nahuguye agahinda kenshi agahinda gakomeye umuva kuri babishope ngo bajye bakunda ibiryo cya kintu mujye mukireka nshuti yanjye cya kuvuga ngo pasiteri yasabye amafaranga nimba yaramusabye nyine byarangira iyo ngiyo yamuhereye iki se we kuki atanga ruswa zose we se yamuhereye iki nta cyaha yari afite bibi ni bibi cyane ibyo mbireke dukuvuga abami bw'imana musenge mwegerane mukabane mwenjoyinge muhimbaza imana imana ibagire neza nicyo rero nakifuriza abantu bose muri rusange nkabyifuriza kuzabona amaso h'iki h'imana tureke ibintu nk'ibi bimeze gutya kwa jina la yesu shingo kwa jina la yesu dusenge imana ushobora kutuvugisha purisi magana mirongo itanu karindwi umunani umunani itatu n'icyenda mirongo itatu mirongo inani na kabiri purisi magana mirongo itanu karindwi umunani umunani itatu n'icyenda mirongo itatu mirongo inani na kabiri atari twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe utubabarire ibyaha dukorera muri uyu murimo ubabarire abashumba muri rusange utwereshe amaraso yawe ujye kuvuga imvugo zikubahisha n'iziyobora abantu mu nzira ijya mu ijuru sabye kuko umwami imana yacu uzumva iki kiganiro azavanemo imufitiye umumaro ibidafitiye umumaro bijye ku ruhande imufitiye umumaro bimwubakiye umukomeze kandi asindizweho umugisha wawe njya mu izina rya yesu amen amena murakoze cyane.